yatangiye amubaza uko yasobanukiwe ibyo abiriye akunze kugaragaramo. Aya majwi yateguwe na kubw'Imana Vedast. Mwamenye Bibiliya ukuntu umuntu ayigisha ubu ngubu musa nkaho mukuze, ese kuki mwatinye ko ari iminsi irimo kugenda cyangwa byageze nkubaze? Wamenye ute gusoma? Byaraje ubikwikubitamo? Siye musomero. Wamenye ute kwandika? Byaraje bikwikubitamo? Siye musomero. Wamenye ute igifaransa? Mu ishuri. Ararara, warangije kose kodeli? Waraje baguha icyete? Iriya radiyo teni yagize icyo amubona iriho? Ntimuyishe kuya ngo ukwiye kuyakuya muri Bibiliya? Arwo niyo akuya uca muri Bibiliya? Wari watanga icyo gihe ukarara ku ijoro mugeje mu biro byanjye, amafayire arangose y'ibyo nandika bya Bibiliya. Ni icyumba kirimo umwanda mwinshi. Saa Bibiliya ibitabo binini niga Bibiliya hararamo nkirirwamo. Ubona kubura ngo ubitubwira ni ukujya muri ibyo bitabo ukiyuha kuyo ushaka kumenya icyaha cyakoze ishyari. Ntabwo uzabona igihe ukibona ukiyushya kuya. Uko wiyuha kuya kugira ngo urye, wambare, ubeho. Si ukwiyuha kuyo uri ku mavi. Muzamenya ukuru niko kuzaba baturuka batumva ku gukora icyaha kw'icyo wamenye. Bigomba kwiyuha kuya, ntibipfa kuza. Bariya se kwa apfa akabumbura Bibiliya imbere y'abantu akivugira muti amina haleluya akitahira hari iki ngo nimuvuge amashengesho? Uzajya mu ishuri uvuge amashengesho? We kwiyuha kuya upena uzahabwa icyete? Amashengesho azaguha icyete? Aho kugira ibyumba byo kwiyuha kuya muri Bibiliya munafite ibyuya by'amashengesho? Uzavuga amashengesho urye utagiye mu murima, utagiye mu biro? Muri Bibiliya kwiyuha kuya ntibipfa kuza. Niyo muteze muzabyigishwa na padiri na padiri. Urapfuye, urapfuye, ubundi nta juru. Tujye rero mu byerekeranye n'ubuzima busanzwe, hari icyiza musanga amajyambere y'ubu ngubu yaba yarazanye mu buzima busanzwe ku bantu? None se ntureba Kigali muri jenoside yaratandutse ntiyanukaga, ubu ntihumura. Amajyambere ya andaza asanzwe munsi y'izuba aratangaje. N'amahanga baraza kureba Kigali. Reba inyubako zimaze kuzamurwa muri Kigali, waza ukayimenya warayivuye mu kera. Reba imihanda ihari iryoshye birenze. Reba abasore n'inkumi ukuntu bambaye, baridagadura ijoro n'amanywa. Umutekano ni wose. Ku Rwanda barugejeje, ntibagikora icyaha? Gifite ikibazo mu by'isi? Nta kibazo. Byagera mu by'Imana ikibazo cyabo, ntugikore icyaha. Obama yagejeje Amerika kure, ntagikora ibyaha. Ejo bundi yatukanye na Trump. Amerika irapfuye, abaperezida babo barakora icyaha, baratukana. Nibwo bwa mbere muri Amerika, ubundi bahoberana, ugiyeho n'uvuyeho. Amajyambere urayavuga aratangaje, aratangaje. Ariko abayageze aho baracyakora icyaha. None se turacyavuga ku byerekeranye n'amajyambere. N'amajyambere arimo icyaha ngo ay'ubusa. Twe tuvuga ko abantu bicanire mbe gukora ibikorwa by'amajyambere. Kandi ari abantu n'ibicucu se, munsi y'izuba n'abahanga mu majyambere y'isi cyangwa bazicaraho? Wakwicaraho se ukabaho? None se tuvuge nubwo bwenge Imana yaguhaye, ariko urabukoresha amajyambere y'ibyaha bigaragara. Imana yakubwira iti amajyambere y'ijuru ni uko udakora icyaha, ubwo urabitubye. Mwese pasiteri tuvuge nk'iri rushanwa rya Mpyisi Rwanda tujya tubona, ubitekereza hano? Ni irushanwa, ni ryiza, ni ryiza, ariko ririmo agasabintu. Kuba ari ryiza mutekereza ko mushobora kuba mwafata akanya mukajya kureba? Ni byiza byo mukanya, mukanya ushobora gufata akanya ukajya kureba ko abakobwa batorwa. Ngakoma mu mashi nanjye cyahangara. Abo bakobwa se ko ari beza bagatoranya misi? Misi uwo ngo ntagikora icyaha? Abamutora baracyakora iki? Ngiki kibazo we. Mwese musanga nk'urubyiruko rw'iki gihe rero rukwiye kwitwara rute? Ntureke gukora icyaha kuko ibyo
Nava dansa ariko ntibihisha. Ko dansa bajya kwihisha? Ntibihisha yego. Eh? Oya. Icyaha. Bizeze n'ibyo. Ngako ko nari kubura igisubizo. Bajya kwihisha. Namwe rero mugavuga ngo dancing ni icyaha, ngo guhamiriza ni icyaha. Oya da. Ako pasi noneho ro dancing babyine koko. Bakundanye agakobwa ka ukohereza unakohereza agakobwa kajya muri dancing ikagarukana indase cheka no dancing abanyamadini ngo dancing ni icyaha oya da ntibihisha icyo ukora utihishe si kibi kubaka amazu ntibihisha kubaka imihanda ntibihisha ariko mukagoroba bakajya kugambana bakihisha. Red Blue JD.